Simpazi, ariko icya mbere mbona nuko ari ahantu heza umuntu yarira akahafatira n'umuziki n'icyo kunywa, ariko reka ndebe neza. Ugabanya akavuyo, aho wageze ni mu ijuru. Ntacyo bitwaye, reka nangire sha, reka nangire. Wa mugabo we, no kugorana ukamenya kwirindira birakubaho, kuko ndabona rufite akavuyo kenshi. Komera cyane, toyi zahangaha zibahe ko numva nakubwize. Wa mugabo, ukomeje guteza akavuyo kenshi cyane, uze kwirengera ibirakubaho. Nureba nabi, nukomeza kwidegembya gutyo, turagusubiza mu isi twabanje no kugukubita kwanza. Kubera akavuyo kenshi ufite, tugusubije mu isi. Esha, ahantu se ko yari heza mwana, yari heza mwana rwose, mumbabarire ntimunsubize mu isi. Ariko ndaje, reka mpangu.